baje kubasuhuza mwebwe musanzwe mubona amakuru ya buri munsi tugenda tubaha mwebwe mwakanze subscribe mwifatanye natwe umunsi kundi tugenda tubahereza amakuru rero mukeneye y'ingenzi kandi kugira ngo dukomeze kwifatanya natwe mu byo tugenda tubaha umunsi kundi. Muri aka kanya rero muri aka kanya tubazaniye amakuru ataramenywe na bose. Ni amakuru rero yabashe kuba yacicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho Kiramani yabashije kuba yaregwa na Mutesi Scovia ngo bitewe n'uburyo Kiramani umunsi wose yirirwa akora amafilime, ariko ndetse nibwo n'abakozi ba leta bose batabasha kuba bakora ibyo bari gukora, bakabasha kuba bakureba filime za Kiramani harimo nka My Heart ndetse na The Spy yabashe kuba yahagarika. Niyo mpamvu mwabashe kuba mwabona filime bita The Spy yabashe kuba yahagarara, ndetse n'izindi zose filime bita Kwiyenza zose zagiye zigabanyuka bitewe n'uburyo Kiramani ngo yabashe kuba yahagarika imitima y'abantu benshi, mu buryo yabashe kuba yakora amafilime menshi, yasohoraga amafilime menshi, ariko bitewe n'uburyo afite abafana benshi kandi filime za Kiramani zikabasha kuba zarebwa n'abantu bize ari benshi, zikabasha kuba zatuma akazi ka leta katabasha kuba kakodwa gaciye mu muco. Rero bibasha kuba byavuga yuko Kiramani yagombaga kubasha kuba yahagarika amafilime yiwe yose yagombaga kuba yakora, nyakubahwa Perezida Paul Kagame atari yabasha kuba yabyinjiramo, kugira ngo rero Kiramani abashe kuba yahagarika amafilime amwe, abashe kuba yasohora makeya kugira ngo ariyo akomeza kuba yagaragaza, ariko byibuze atari menshi abashe kuba yagaragaza mu gihugu cy'u Rwanda. Ese ubundi wowe Kiramani ni muntu ki? Kiramani ni umuntu wabashe kuba yazamuka amafilime nyarwanda, yabashe kuba yakina amafilime menshi, ariko abashe kuba yazamura impano ye mu gihe gitoya cyane, ariko mu gihe kitari kinini cyane. Gusa yababaye mu gihe kinini cyane, ariko yishima no mu gihe kinini bitewe n'uburyo Kiramani mu buzima bwiwe abayemo bworoshye cyane, bitewe n'uburyo agenda afasha abantu bari bose, ibyo akora byose akagenda abikesha abaturage, bitewe n'uburyo ahageze hose agenda yifatanya n'abaturage kandi akagenda abafasha mu bushobozi bwiwe. Ese Mutesi Scovia ni ukubera iki agenda mu bikorwa bya Kiramani ari we niyo nshuti Yannick? Ariko muri aka kanya murabona ko Mutesi Scovia rero yakomeje kuba yagenda kuri niyo nshuti Yannick, ariko niyo nshuti Yannick bikarangira filime yita The Spy abashe kuba yayihagarika bitewe n'uburyo ngo nayo ntiyemewe, ngo agenda akoresha abantu b'abanyeshuri bo muri kaminuza benshi, ariko agatuma batabasha kuba bakora amasomo yiwe bitewe n'uburyo baba bamukunda, bakabasha kuba bakwinjira muri timu yiwe yo kubasha kuba yagaragaza amafilime nyarwanda. Gusa Kiramani we asobanura yuko kuba abantu babasha kuba bareba filime ziwe bari mu kazi nuko ari urukundo bamufite, ndetse ari nuko baba babasha kuba bareba inyigisho agenda ashira muri filime agenda abasohorera, bitewe n'uburyo Kiramani ingeri zose zigisha agenda azishiramo, haba gukora cyane ndetse n'ibindi byose. Thank you very much. Tuzaza gusubira mu ibaruwa Scovia yandikiye Kiramani mu kanya, muze kwitegereza.